bemeje ba generali urabikuje ngushyire mu mugongo ngushyire mu bitugu ngushyire mu mugongo ngushyire mu bitugu hoya ni mu bicu generali generali General, General. Efuperi jenda doru njezahanu. Ichinyoma chawe jenda doru njezahanu. Tekenika ryawe jenda doru njezahanu. Ubichanyi bwawe jenda doru njezahanu. Ububeshi bwawe jenda doru njezahanu. Ushire kugatebe ngu ushire mu rukiko ngu ushire kugatebe ngu ushire mu rukiko hoya egura egura hoya ye hoya ye hoya egura egura hoya ye hoya ye Mitamboni kibatsi idamangura tambutse mitamboni kibatsi idamangu koroye mitamboni kibatsi nene mumurji konaho wavuze bibatsi ngushire mu mugongo ngushire kubitugu ngushire mu mugongo ngushire ku rutugu hoya ni mu bicu generali hoya ni mu bicu generali hoya ni mu bicu generali hoya ni mu bicu Ni generali byo ntabwo ari ibanga ni generali si ibanga. Ndonge ndabaramukije mwese inshuti zanjye mumbabarire byanze n'ubundi kubuturage kanze nagarutse mu bizibaho. Ndagira ngo mbashimire mwese abantu bari kumba hafi abantu bari kugerageza kumpa ibitekerezo. Abantu bitanze ntabwo nari mbizi neza ko abantu bashobora kubyakira tekerezo bya mako nyine ni mako nshimira abantu bagirageje kwiyandikisha cyangwa se kwifatanya ni ishene murabizi neza ko rwose n'umusubira inyuma murazasanga nta jambo nigeze mvuga ngo ngo subscribe share follow ibyo ntabyo nigeze mvuga impamvu ndayizi kuko mbananga ko umuntu ashobora kunkurikira kubera ko yumvise mvuga ibyo bintu kandi urese muri gahunda yari yaje kwirebera gusa atanashaka no kuba umusubscriber ubwo rero mu byukuri ntabwo nanga kubivuga kubera ko nyobe icyo bimaze ariko ndi muri babantu nanga ko umuntu ashobora kunkoresha ikintu cyangwa se akanyishyuza umwenda kangura ati umva ibyo kivuze nari narakijoininze none dore umva ibyo kivuze nange kimvuzeho uwo muntu akigendera ntabwo ariko nta yesi nako ndi numva nge nakagombye kuvugisha ibitekerezo byanjye nta zindi nyungu naringamijeho hariya nta nuwo nibasiye kubera ko nshaka kumwibasira ahubwo nkamuvugaho kubera ko mbona ari ngombwa dufite ibazo byinshi cyane dufite imitego FPL yaduteze dufite natwe iyo twirirwa twitega ugasanga twakobaguritse imitego ari twebwe twayiteze niyo mpamvu rero iriya jambo nararitinye kandi mu byukuri ni ijambo ry'ingenzi ariko giye kubera ko abanyarwanda ndabazi naravuze nti oya nta muntu nzahamagarira kugira ngo abe akore subscribe no
uzabishaka rwose ni byiza cyane ndabashimira abahisemo iki kintu ndabibashimira ntabwo mbagaye rwose pe ntabwo mbagaye ndabibashimiye nuko ntacyo mfite mba ariko nzajya mbaha kuri ibitekerezo byanjye namwe mu mpereze ibitekerezo uko mubyumva noneho rero nshyizeho indirimbo ya General Damange General Damange nawe n'undi mumama w'intwari udasanzwe nkuko nahoze mbivuga kare mu kigano cyatambutse mvuga kuri ingabire Victoire General Damange nawe ni umumama udasanzwe ni umumama wiyambuye ubuzima yararimo yemera kujya kuba muri gereza kugira ngo kunyungu z'abanyarwanda muri rusange yemera kuba yabipfira yanyuze muri byinshi nawe yanyuze mu bintu bitandukanye bituma ahari uyu munsi ubuzima bwe buhungabana ndetse n'umuryango we ariko akaba afite ibuye rikomeye cyane ndetse navuga ko ari ibuye muri urugendo turimo nibuye rishobora kuba rikurikira ibyangabire Victoire cyangwa se bakaba bananganya bose umwe afata ibuye undi afata umwiko ndamya ko abona abafundi b'u Rwanda rw'ejo twifuza ntabwo ari uko abo bantu bari bakiri bato cyane kugira ngo bavuge ngo bitangiye abanyarwanda oya ahubwo nuko bo bari kureba u Rwanda nyuma y'igihe bazaba batakiri hano ibi bintu rero nkunda kuvuga cyane hari abantu bajya muri politique cyangwa se bakajya mu butabazi nk'ubwo ngubwo bwose ndi kuvuga agamije inyungu ze bwite izina rye rizamuke rigere hejuru ariko muri gahunda y'u Rwanda rw'ejo hazaza ntayirimo wenda se kuri babandi bemera Imana baciye muri Bibiliya iyo Musa akiza kumenya ko atazagerikana n'abarigumiye muri Egiputa iyo Musa akiza kumenya ko azaharebesha amaso ntagereje aba yarigumiye hehe muri Egiputa abanyarwanda baturwana gute turwana ku bintu twebwe dushaka guhonjaho ngo tubiryeho ntabwo tureba wa muntu uri inyuma ntabwo tureba abana turwana mbese urebye icyo navuga gukunda igihugu kwacu ni bya bindi urariye ibyo mbibonera hehe mbibonera mu mashyaka ya opposition atandukanye ndabona mu banyepolitike benshi cyane mbona hano hanze no mu gihugu ni wa muntu uvuga ngo nije mukuru nije mukuru nije rwose ugomba kubihagararira ntabirimo ntibyasiba ntibyarema nako ubwo yewe ntabirimo rwose ibyo ngibyo byo birapfuye kuko tuvugishije ukuri uko ni ugukunda igihugu cyangwa ni ugukunda ni ukwikunda nahoze mvuga kuri cyuma kare cyuma iyo akiza kuba we ubwe ku giti cye yikunda yari kujya yirirwa ahangana na biriya bihanyanswa biriya bihindugembe azi neza ko bica abantu buri munsi ariko akavuga toya abanyarwanda barababaye ese abibutse kumusengera ni bangahe biriya ni deni twagiye muri ya ni deni twagiyemo waba uri umusilamu waba uri umukristo waba ufite ukundi wemera icyo nemera cyo cyuma yakuragije yakuraza umwenda kandi kuwishyura naka kanya gato cyane ukabura birangira ntagiye kure rero reka mbabwire ikintu narabwe ko nzajya mvuga bya bintu abandi batinya kuvuga uyu munsi ndavuga ngo ninde waturoze ninge shefu kinini umuzi n'ubuswa uduheje munsi y'ibirenge bya FPL nige kinini niwo muzi nibwo buswa buduheje munsi y'ibirenge bya bari abaswa ubwo ari FPL natwe umuswa ninde mwisubize ni munsubize ninde waturuze nige shefu kinini nige mukuru ntabaye mukuru rwose ntibishoboka aha rero ngiye kubazanira amazina abiri rwose amazina abiri wenda sibira batungura na banyere biraza kubatungura ngiye hariya mu Rwanda ubu niho ndi gutera imboni ndi kuvuga umuntu bita Mwizerwa Sirive na Ntaganda Bernard ninde nyiri PS iki ni ikibazo maze iminsi nibaza Ntaganda Bernard atigiye perezida fondateri wa PS Imberakure Mwizerwa ati ni Mwizerwa jewe perezida wa PS Imberakure. Jibura na barafinda jabu ati USA 2. Ntabwo ajya muri USA, arava USA 2. None muri abo bagabo babiri ninde mu by'ukuri.
perezida wa pesi imberakuri nibo ndi kwibariza mwizerwa ndakubaza na ntaganda ndakubaza hakaba n'indi PS ya mukabunani ariko iriya yo ni PS FPL ntabwo ari imberakuri okay none horero ibazo maze iminsi nibaza kuri aba bagabo byakomeje kungumamo ndabanti no ngomba kubivuga abanyarwanda bacu rubanza Ntaganda Bernard ati jewe president fondateur jewe nakoreye nibari commune nibari iki yari vice burgomestre no munyamategeko ibyo ngibyo byose okay ndi president fondateur jewe njya kwiyamamaza nari mfite amafaranga miliyoni 500 zo gukora mu matora nk'umuntu wari washinze ishyaka kugira ngo mbe president wa republika aranabifungirwa mwabonye akarengane yakorewe uburyo yarwaye ndabyibuka bavuga ati rwose no matwi hari kuvamo babyita gute byandiva mu matwi okay bigaragara ko arwaye arembye kandi afashwe nabi ibyo yarabifungiwe mwizerwa nawe yarabifungiwe ko ari uwo muri pese ari nabandi benshi cyane ari kugiye nkibaza ntabungabwe ikibazo cyaba bagabo babiri bose ko mbabona mu bushoboze bose FPL iraza ikabatesha umutwe ikaza kubasaka ikabateza amabandi ikabateza abasazi bose nta mutekano bafite ariko aba bagabo ntabwo nubwo bari muri ibyo byose ntabwo barashyira hamwe ese nabo baba sinzi icyo bapfa mu byukuri mujye musobanura na nyarwanda kwango ntiduhere mu rungabanga Namuse murapfa amaturo hano hanze ho bapfa amaturo bagapfa wenda se iyo myanya bagapfa ibiki bafite n'izindi nyungu wenda se nazi uzije ko ntazo mbona ariko ndababwiza kuri ko giye mako sinzi ikintu gishobora gutuma nakwitambika mu bintu kugira ngo nge nkunde mbe mukuru pe simbizi rwose namakoti nimwe bwo muyanyambitse ku ngufu Jewe ntabwo rwose ibyo bintu byo kuba ngonze kugaragara ko ndi mukuru ni kandi niyo personality yanjye ntabwo ndi kuyemeraho nkaba rero ndi kwibariza abagabo babiri ese aho mwizerwa ntiyaba koko ari ukora wenda se akazira ko wari umukene kinacyo mukibazeho mugitekerezeho aho ngaho mwizerwa ntiyaba ari we wenda se wari ubikwiriye noneho akazira ko ari umukene bwa bukene bwacu gutuma abantu badusuzugura bigatuma wenda se umuntu atsikamirwa ese mwizerwa ntiyaba ari uko wenda se afite ishyari ntaganda akavuga ati nange reka nshyiremo akavuyo kugira ngo nange nkunde mbe mukuru kuko ndabona ko hari icyo abiriramo iki kintu nakomeje kukibazo nibaza hanyuma rero nkomeje gutohoza ndatohoza nti ibintu byo muri bari abagabo bigenda bite nkomeza kubona ntaganda arakora rwose hamwe na Ingabire Victoire akamukigikira bamuhamagaje amutesha umutwe akaba arahari akagenda bigaragara ko ari president fondateur koko wa pesi imberakuri Mwizerwa nawe rwose arakora pe yakoze akazi gakomeye cyane muri iyi minsi atari kuvuga ngo ngo ntabwo aragasisishwa muri biragaragara atabariza abafunzwe abarenganye arabajye muri ragira gute icyo nacyo ni igikorwa cyiza none se ko bose bafite ibikorwa barapfa iki kugira ngo bashyire hamwe maze gucukumbura rero nkareba ibintu mako nababwiye ko ntabwo njya mvuga ibintu kubera ko umuntu yambwiye ngo uze kuvuga ibi nkamako naje gusanga ngo harabaye amatora y'ugomba kwegukana PS akayihagararira mbese mu kiringo wabihaye ndavuga manda abanyamuryango bemeza ko mwizerwa ariwe ufashe iyo manda abandi bibintu nibyo nti rwose abanyamuryango nkaba none se ko turi gushaka demokarasi
tukaba twirirwa twangwa FPR bamatora igira gute icyatumye ntaganda Bernard atsimbarara niki mvuga kuno abanyarwanda turagowe rwose yange se kwa ngo atari byo biyoboye atari je chef kinini ntabwo bishoboka ntirireme koko iyi nkuru bantu munyumva kandi munkurikirana mumbabarire niba koko ibintu ari ukuri ka byarabaye murumva tuva he tukajya niba udashobora kwihangana manda yundi utowe niba ari imyaka 2 niba ari imyaka 3 ngwirangire je mbona ari nakazi kanini cyane niyo ndi hano ndi gusarara rwose mba numva nakazi kanini cyane kandi nta wumpembe none reba guterura ishyaka ku mutwe ishyaka ry'abanyarwanda ibibazo by'abanyarwanda ukabiterura ku mutwe warangiza ukanga kubivoga komeza ubiterese nibaze zo mbaraga abantu aho bazivana buraje abanyamashyaka ndabareye nkamone aba bantu harimo ibibazo byinshi cyane ubugomba kubazwa ubuzima bw'abanyamuryango bawe none nkibaza nkavuga ntaganda no muntu mukuru no mupapa turamwubaha koko iki kintu yaba yaragikoze cyangwa no kumubeshyera cyangwa ni babandi bari nyuma ya mwizerwa babivuga kugira ngo wenda se berekane ubusembwa bwa ntaganda nakubwa bwa ya nibyuga ntaganda nonese biramutse ari impamo twaba turi kuve tukajya ese haba harabaye amanyanga ntaganda akamenya ko habaye amanyanga mu matora akavuga ati ibintu nibice mu mucyo bitari ibyo ntibishoboka noneho abamushyize amanyanga nabo akavuga ati oya natwe ntitubyemeye mwabagabo mushaka kuyobora u Rwanda mushaka u Rwanda rukira mwarebeye kuri idamage niba udashobora guhara umwanya niba udashobora guhara umwanya w'ishyaka ubwo koko ushobora guhara ubuzima bwawe kubera abanyarwanda niba udashobora guhara umwanya w'ishyaka ishyaka bintu byanze nzugura cyane ishyaka ubu wambwira ngo ushobora guhara ubuzima bwawe ushobora guhara umutungo nk'uko idamange yabigenje hejuru y'abanyarwanda cyangwa n'iyanjye so n'ubundi navuze kuva ngo ninde waturoze ninjye shefu kinini ni kibazo nibaza kubera ko ndabireba nkabibona noneho rero aha ngaha ntabwo njya kure ntabwo ari pesi imbera kuri gusa bibamo aya mashyaka yose mubona hano yuzuye hano yose icyo kibazo kirimo cyakora icyo mpamya cyo muri guverinoma y'u Rwanda ikora mu buhungiro icyo kibazo ntacyo ndamenya ariko ni nkimenye nka gitera imboni nabibabwira pe nabibabwira kandi nabavugira kwa mako kukurumba ntabwo najya ari kuri radio za guverinoma ngiye kuvugiraho nabivugira hanga iki kibazo cyabaye muri RNC hagati ya Nyamwasa na Rudasingwa ko ntabwo ari urukundo bapfaga amafaranga na amafaranga bapfaga iki kibazo cyabayo muri FRN cyarabaye hagati ya Mercedes na CNRD ibyo byarabaye harabitwaza rero umwanya bafite bakitwaza amafaranga bafite bakitwaza bya bindi ngo kera nahoze ndiki ngo ndaje ngo tsikame cyo ntabwo tuzabyemera muri generation tibigikora rwose ibyo ngibyo byarashaje ibyo byarashaje ntabwo bizashoboka ntabwo bizakomeza gushobokera abantu bashobora kwitwaza icyo kintu ntabwo tuzabemerera pe ntabwo tuzabemerera bazajye kuragira amatungo naho twebwe turi abantu turatekereza hanyuma hagati aho ngaho rero uyu ni umukoro rwose uwo ni umuhereza ndamuzi umukoro wo kungaba abantu uwo muhereza ndamuzi kandi nzajya mpora mwibutsa ni Ingabire Victoire nta wundi muntu ndi kubona hariya mu Rwanda ugomba kungaba abantu
ubu koko muri aba bantu ko bose ari abakozi bakweme bakaba ikintu kimwe bakavana abanyarwanda mu rujijo wenda se mu gutandukana baranduranije barasebanije wenda se mwizerwa ashobora kuba yarashize isoni wenda se akabwira ntaganda magambo atakombye kumubwira nk'umuntu mukuru akava ati aho kwangura ya mwana nsuzugura igihe ntabwo bishoboka cyane nabyo bijya bishoboka biba wenda se ntaganda nawe ashobora kuba yaritwaje ngo nige mukuru jewe ndazwi mfite amafaranga ndi umumetre nabaye iki bigatuma atsikamira mwizerwa mwabagabo ko muntu adusumbirijwe kandi mwese mukamura abakoze kuko muri ibyo nta n'umushora kurambika hasi ngo byibura dutangire dutanga urugero bihera aho ngaho wenda siyo ngeso muyisige abagabo bari hanze niba mwebwe mudashobora Kanyumba nyamwasa azumvikana n'indo pozisiyo hano hanze mwebwe niba mudashobora nkuko mbibabwiye nyamwasa ashobora gute kumvikana n'abandi bantu niba aho ngaho iwanyu iwacu bidashoboka iki kibazo rero ndagira ngo rwose numwenda muragije ingabire victoire ndabizi gutorohiwe nkugarutse uyu munsi aho bagabo bose urabaze aba bantu nubunge ikindi nisabiraga ntaganda numuntu mukuru kuki utaba umujyanama mukuru wantuze wa pesi imbera kuri ukareka umwana akarangiza manda ye ku mahoro y'abanyarwanda kugira ngo twongere twiyubake ku FPL yaragushwanyaguje noneho ntibishoboka mwizerwa ntabwo ushobora kuvota reka ku nyungu z'abanyarwanda kandi twongere tubumwe mwifatanye kugira ngo imbaraga ziboneke muhumirize ibyo mwapfuye byose mubireke ubundi uhabwe ufata izindi nshingano ntaganda acururuke hagati y'abagabo nta numwe ngira icyo mfa nawe bose ndabakurikirana bose n'abahanga bose baritanga ariko nkaterwa intimba n'akantu kamwe gusa jyewe perezida wa pesi imberakure undi perezida wa pesi imberakure bikanshanga nkabura uko ngira noneho mbishyize ku karubanda kugira ngo abanyarwanda rwose dutangire twige ingeso yo gukorera igihugu atari uko ngiye nitwa mukuru ubusa ko ari umunyamuryango ushobora kubatereka ntanga amafaranga 500 y'amanyarwanda wenda se wagura ikaramu y'ishyaka yo gufotoza ibiki n'ibiki nta kindi aruhira nta kindi yitwaje yagera aho ngaho akabura uwakurikira numva koko bitaba bigenda bitesha amazina y'agaciro ngo ndumva ubutumwa bwanjye nabutambukije ndahamya ko ejo nzaba mfite ubundi butumwa bugenewe inshuti zanjye n'abanyandikira ngomba kubishyira ngomba kubaha ariko kandi nongera kwibutsa baba inshuti banjye babandi bavuga ngo mwebwe ngo murasakuza reka mbabwire ntabwo gye byanjye birangira mu magambo ndabizi neza ko tugomba kuvuga kandi kugira ngo turwane urugamba tugomba kubanza tukanarusobanura tukerekana ibibazo ahantu biri icyo nzi ko FPL mu bintu itinya harimo n'uyitamaza nsimbira rero ku nkuru ya Gerard uraye neza rwose nubwo bamwice ndabizi neza ko utsinze FPL rwose abagomba gupfa iyo muburanye ukayitsinda simbizi akaruri muzarebere kuri Rwigara muzarebere kwa barushigira FPL rero rwose nshimira Imana iri gukomeza igaragariza abanyarwanda urusyo rwa genocide bakubitishije abantu bose mwibaze noneho aka kanya biri kuba aka kanya bikaba kuri Gerard uraye neza kubera ko ni umuntu w'icyubahiro akiza kuba ari umuntu usanzwe nk'abamakore kada umaze amwirwa amuvuga ngo ni umwicanyi n'umwicanyi nkuko babigize kuri Kabuga murebe cya kintu bita genocide cyaricyo aba bantu ariko mumbwire aba ntabwo ari abantu turwana nabo
nta mutima bagira nta bwenge bagira tekereza nge mako mfata umugambi wo kujya kwica marume mama wacu nyogokuru kugira ngo nkunde nsige runaka icyaha noneho gende nice ku mwanya w'ubutegetsi hari ibindi bintu bitinjira mu bwonko bwanjye gufata ubwoko bwanjye nkaburimbura kugira ngo nkunde mbe ku butegetsi kugira ngo nkunde numvisha abahutu mbabwire mw'abantu amahano ni menshi nirari ni byinshi no gukunda ibintu ni byinshi ari byo byabi nibabwira byo gukunda ibyubahiro kuko ibi bintu usibye ko nyine uraye neza aharaye yarengira ngo n'ubu ngubu ariturije rwose afite nubwo bamukore yica rubozo benzi byo bamukoreye ariko afite umunezero udashira nubwo napfa naba mpfuye ndi umwere nshimira bari abantu rero bari abacitse ku icumu bavuze bati rwose ntabwo twebwe twigeze duhitamo ibintu twarabihatiwe singiza zamanza ribu sinzani iyi audio n'urukiko ahantu abantu bazabijyana bakabyereka isi bakareba neza icyo ribu aricyo mutwo iterabwoba amabandi murebe mwitegereze ngiyo ribu umugenza cyaha utanga ruswa ngo umuntu ibyaha bimuhame murababaje tsiri murangira urababaje ndakubwiza ukuri ko nyuma y'iminsi miki uzajya wireba wiseke na ubwa wumve nta hantu ugomba kunyura mu nzira ibi rero ntabwo ari uko gusa ibyakozwe muri gacaca noneho byo biteye ubwoba kuzana abantu b'impunzi z'abakongomani abanyamurenge abamasisi abarucuru bakaza baje gushinja umunyarwanda batazi batabonye arusha hehe hose ibigomba kuba karorero ibi ni amateka kuvona bere n'ubwa mbere mbonye bacitse ku icumu avuga ati reka aho twabekije reka uri umwana w'Imana ni umwana w'Imana imbunda twamuburanye ni bibiliya imwe idamanje na mukanje manje mwabantu mwakwisubiyeho kuko mwakwisubiyeho ko ejo hanyu hazaba haba ndashimira rero abo bantu bagize ubwo butwari bagatera iyo ntambwe bakanga icyaha bakemera gupfa rwose kavuga ati twebwe hoya nibyo badutekiyemo kandi nta mahoro dufite n'uwo twabeshye atubabarire n'Imana tubabarire ngabo bantu twifuza tari abantu baza kuturangaza muri opozisiyo batubeshya bagira gute muri make rero reka ndangize mbashimira kandi mbifuriza amahoro y'Imana ngo ikomeze ibazigame ibemeze ukuri mana y'ukuri ukuri ko kuzabohora abanyarwanda iyo niyo bombe ya mbere FPL yanga buna nabo barahangayitse ikindi mbibutsa ko mu bintu mugomba kumenya mwabanye politike ukuri ntabwo gusaba amafaranga ntabwo gusaba amashuri ntabwo gusaba imyaka ntabwo gusaba ubukire iyo bikiza kuba ibyo Rashid yari kubireka akabanza nawe agashaka amafaranga akabaho neza mwabonye aho yarabaye aka kanya nta mwavoka afite icyo mugitekerezaho iyo nkuru yo kujya mudukubitisha amafaranga ibyubahiro mwahuranye mukadukubitisha imiryango mukomokamo ibyo ntibikora nimwubaka u Rwanda umunyarwanda wese azisangamo ikindi mu mashyaka adafite icyamazi ni muyasese ubundi mukora ikintu kimwe kizima ndumva rero muri make nabarambiye ariko munyihanganire murakoze ndabashimiye kandi nshimira babandi nabo nasabye ko bagomba kuza rwose bagakora akazi bakaza bakanyemeza ari abantu ka ari abamfana rwose ibyo ngibyo ni sawa icyo nshaka je nuko muza
ikindi munyihanganire kubera ko ntabwo nshobora kubasubiza kuko ntabwo nge nshobora kuba natera ikiganiro nk'iki ngiki ngo nongere ntangire gusubizanya n'abantu banyandikiye munyihanganire icyo nababwiye cyo nuko inimero yanjye ni guteranya 713 590 712. Indi nimero ni 8 1 6 4 6 3 4 6 3. Ndabakunda mwese, mugira amahoro, mugira n'ubutwari nk'ubwa idamanje, turi kumwe kuri uru rugamba, nizera ko neza nitubyubahiriza tuzatsinda. Murakoze, mugira amahoro y'Imana. Reka nongere mbasogonyeze kwa kakarimbo ka General Damanje. Ubundi ejo nimbona umwanya tuzongera tuganire, turebe uburyo twakomeza gushakira igihugu cyacu amahoro. Ndabakunda, mukomeze mugira amahoro y'Imana. Turi kumwe kandi mukomere ku rugamba. Ese nakwituriki hidamange ivoni rya mugwiza mon general papasiteri urabemeje ba generali urabe kuje ngushyire mu mugongo ngushyire mu bitugu ngushyire mu mugongo ngushyire mu bitugu ho ya ni mu bicu general general ho ya ni mu bicu general General Efuperi jenda doru nje zahanu Ichinyoma chawe jenda doru nje zahanu Tekenika ryawe jenda doru nje zahanu Ubichanyi bwawe jenda doru nje zahanu Ububeshi bwawe jenda doru nje zahanu Ngushyire ku gatebe ngushyire mu rukiko ngushyire ku gatebe ngushyire mu rukiko hoya hegura hegura hoya